Mwiriwe, ni Jean Pierre Muhire kuva muri Ultimate Traders. Uyu munsi tugiye kwiga isomo ryacu rikurikiyeho kuri masomo yacu ajyanye na Forex Trading cyangwa ubucuruzi bw'igura n'igurisha ry'amafaranga rikorewe kuri murandasi. Uyu munsi turiga isomo rikomeye cyane ndetse ry'ingirakamaro, isomo tuzadukenera mu buzima bwacu bwa buri munsi igihe cyose turimo dukora trading. Ariko mbere yo kugira ngo turyige, reka tubonane inyuma ya intro. Murakoze cyane, ariko mbere yo kugira ngo dutangire isomo ryacu ry'umunsi, reka tubanze twibukiranye bimwe mu byo twize mu isomo ryatambutse. Niba utabyibuka neza, wareba kuri link iri hejuru kuri video kuri ekara yawe, ukabanza ugasubiramo muri iryo somo kuko ni isomo rikomeye cyane kandi rifite umumaro, ukabanza ukaryibutsa ukabona gukomeza kuri iri somo. Isomo twizeho ni rijyanye n'icyo twita trading psychology, aho twabonye ko trading psychology ari uburyo cyangwa imyitwarire n'amarangamutima umucuruzi w'amafaranga bikorewe kuri murandasi ariwo twita mu ndimi z'amahanga umutrader aba afite cyangwa ukaba ameze mu gihe cyo gucuruza cyangwa gukora ubucuruzi bwe. Twabonye ko rero ubu buryo cyangwa imyitwarire n'uko aba ameze mu mutwe n'uko aba byifashe ari cyo kintu gikomeye cyane gitandukanye abantu bahomba muri ubu bucuruzi bw'amafaranga bukorewe kuri murandasi. Kuko niba mubyibuka neza, twabonye yuko abagera kuri 95% mu bacuruzi batoya bahomba amafaranga. Iki rero akaba ari cyo kintu kiri ku isonga mu bintu bituma babasha guhomba amafaranga yabo. Twatanze ingero nyinshi zijyanye n'ubu buryo, aho ushobora kuba wagize ibyago, warwanye se cyangwa wumva utameze neza, ikintu cyose cyaguhungabanya kuba utameze neza mu mutwe. Icyo gihe mu by'ukuri tujya inama y'uko igihe wumva utameze neza mu mutwe, utiteguye, wumva udatuje, ko wahagarika gukora ubucuruzi, kuko isoko riba rifunguye amasaha 24 n'iminsi 5 y'icyumweru. Wamara gutuza ukabona kujya mu isoko. Twaberebeye hamwe ibintu bimwe bituma abantu bashobora kugira imyitwarire itari myiza cyane mu gihe cyo gucuruza, aho twabonye ko ari nkaho kuba umuntu yifuza ibintu ndengakamere cyangwa birengeje urugero mu by'ukuri mu byo yakagombye kubona mu isoko. Aho twabonye aho umuntu ashobora kuba yajya mu bucuruzi ariko adafite plan cyangwa uburyo nk'icyo twakwita nk'umushinga mu kinyarwanda, uburyo azakora ubucuruzi bwe. Kubaho umuntu atarigeze apima uburyo ari gucuruzamo amafaranga, arebe niba bitanga amafaranga. Kuba abasha kuba acuruza ameze nk'uri gutera urusimbi, bigatuma ashobora kuba yashyira amafaranga ye yose kuri trade imwe. Ibi ni ibintu bimwe by'ingenzi twabonye mu bituma abantu benshi bahomba amafaranga yabo muri ubu bucuruzi. Hanyuma twarebye n'uburyo ibyo bintu ushobora kubyirinda. Tubona ko kugira ngo ubashe kuba wacuruza neza bitagendeye ku marangamutima yawe, bizaterwa n'ibintu bibiri: kuba wifitiye icyizere mu byo uri gukora, ndetse no kuba ubasha kugabanya ububabare ndetse n'ubwoba mu gihe cyo gucuruza kuri murandasi. Hanyuma rero twabonye yuko kugira ngo ibyo bintu bibiri ubashe kuba wabigira, icya mbere ugomba kuba ufite ubumenyi buhagije bujyanye na forex trading. Icya kabiri ugomba kuba ufite icyo twita trading strategy, kandi iyo strategy ikaba igaragaza yuko ishobora gutanga amafaranga mu gihe kirambye mu isoko. Ikindi kandi ukaba warayipimye mu gihe cyahise, ukareba niba koko iba yaratanze amafaranga. Ibyo bintu iyo bifite ibyo ngibyo bikuzanira icyizere, bigatuma wiyizera ko ibyo uri gukora n'ubundi mu isoko ibyo bintu bimeze neza kandi ko biraza gutanga umusaruro. Nubwo tuba twifite icyizere rero, isoko ntabwo ritsinda igihe cyose ko tugiye mu isoko ryose, ntabwo ko tuzabona inyungu, habamo no guhomba. Tuzagenda tubona n'uburyo babigabanya. Ikintu rero gituma ugabanya, nta muntu n'umwe wishimira guhomba. Ikintu rero gituma ugabanya ububabare cyangwa ubwoba bwo guhomba ni ukugira icyo twita risk management, cyangwa gushyira amafaranga make cyane ugereranyije n'igishoro cyawe kuri trade imwe ugiye gukora. Ahangaha rero twaba twaravuze ko ibyiza ari uko wafata risk itarengeje hagati ya 1 na 3% by'igishoro cyawe
cyose. Ariko mu by'ukuri ku batangizi bo muri forex tubagira inama yo gutangirira gufata risque ya 1% by'igishoro cyabo, bakazagenda babyongera uko bagenda barushaho kuba abahanga. Reka rero dukomeze n'isomo ryacu ry'uyu munsi, ariko niba utarakora subscribe kuri channel yacu wayikora kugira ngo uzabashe kumenya igihe tuzashyiraho n'indi somo, kandi wibuke gukanda like hanyuma ukore na share ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo nabo bashe kumenya iyi nkuru nziza ya forex trading yabafasha nabo kubona amafaranga mu minsi izaza. Isomo ry'uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ikintu bita pip. Ni akajambo ubona kagizwe n'utunyuguti 3 gusa, ariko ni ikintu gikomeye cyane kuko iki nicyo kintu tuzadukoresha cyane mu bucuruzi bwacu. Ubu twatangiye kwinjira muri forex ku buryo bwimbitse. Aka kantu kitwa pip n'ubundi tukita percentage in point cyangwa price interest point. Ni akantu gato cyane, ni impinduka nto cyane ihinduka ku cyo twita price quote. Nkuko twabibonye turaza kureba ku rugero niba utibuka neza icyo twabonye cyo bita quote. Hanyuma aka kantu akaba ari umubare wa 4 inyuma y'akitso muri quote yacu. Reka dufate urugero, niba dufashe pair ya euro USD, tubyibuke neza ko twabonye ko ari uburyo bandika pair cyangwa ukaba ushobora gushyiramo umukato hariya, kandi tukaba wibuka ko twabonye ko iyi faranga rya mbere ari ryo rero kuri urugero dufite, twabonye ko turyita basic currency kandi rikaba buri gihe ringana na 1. Iri faranga rya kabiri twabonye ko turyita quote currency, akaba ari ryo tugendera dushaka kumenya agaciro k'iyi pair yacu. Hanyuma iki ngiki tubona hano nicyo twise quote. Rero urabona ko hano nyuma y'akitso kacu ngaka dufite imibare 4. Uyu mubare wa 4 urimo hano, uyu nguyu niwo twita pip cyangwa percentage in point cyangwa twita price interest point. Ari naho n'iri jambo pip ryaturutse kuko urabona ko ni p na i na p, akaba ari byo bifata pip. Mu by'ukuri rero ni uku nguko pip yacu ibingana. Iyi pip rero mu by'ukuri ibingana na 1 tugabanije ibihumbi 10. Ni ukuvuga pip imwe ibingana na 0.00001. Urabona ko rero mu by'ukuri ni akantu gato cyane, ariko nubwo mubona ari amazeru menshi cyane, aka kantu gato iyo gahindutse muri kote yacu, aya ngaya ni amafaranga bariho agenda yiyongera. Tuzabibona uko tugenda dukurikiza mu masomo yacu. Nubwo rero tubonye ko pip yacu aba ari umubare wa 4 muri kote yacu, ntabwo buri gihe ariko bimera, kubera ko ku masoko arimo ifaranga ry'Ubuyapani iryo twita Japanese yen, ntabwo ariko bigenda. Icyo gihe cyo pip yacu azaba ari umubare wa 2 inyuma y'akitso. Reka turebe urugero, dufate urugero niba dufashe nka pair GBP Japan yen ingana n'163.45, pip yacu azaba ari uyu mubare wa 2 inyuma y'akitso, akaba ariwo tuzaba twita pip. Ni ukuvuga igihe twaba dufite pips 5. Ubwo nizere ko twese tuzabyibuka ko ku masoko arimo Japanese yen pip aba ari umubare wa 2 inyuma y'akitso. Reka turebera kandi kantu k'ingenzi ariko tutazakoresha cyane twita Pipette. Icyo twita Pipette dushobora no kukita fractional pips cyangwa tukakita points. Impamvu tukiga nuko hari aba broker batanga kote za batagendeye ku mibare 4 gusa, bakaba bashobora gutanga imibare myinshi irenze ku mibare 4. Umubare rero wa 5 niwo twita Pipette, kandi mu by'ukuri ako kantu kakaba kangana na 1/10 cya pip, cyangwa akaba bingana na 0.1 bya pip. Ku ma Japan yen, ku masoko arimo Japan yen nkuko twabibonye, ubwo nabyo bizabaho exception. Ni ukuvuga uwo mubare azaba ari umubare wa 3 inyuma y'akitso muri kote yacu, mu gihe ku yandi masoko yose ibyo ngibyo azaba ari umubare wa 5 inyuma y'akitso. Reka rero
dusoze isomo ryacu ry'umunsi turebera hamwe uburyo basoma pip mu buryo bwa gihanga cyangwa mu buryo buri porofesiyoneri mu ndimi z'amahanga. Reka dufate urugero ko dufite peya iyo ari yo yose ugasanga ifite kote ingana gutya. Iyi ngiyi ni kote yacu, ugasanga ifite kote yacu yanditse gutya. Ni gute ushobora kubisoma mu buryo bwa gihanga? Nkuko tubibona hano dufite imibare 5 inyuma y'akitso ngiyo wa mbere, 2, 3, 4, 5. Niba mubyibuka neza ku byo turangije, uyu mubare wa 5 niwo twita fractional pip cyangwa pipette cyangwa points. Bishatse kuvuga ngo uyu nguyu uzaba ari uwo twita pipette, kandi twabonye ko pipette ingana na 1/10 cya pip. Bishatse kuvuga ko uriya mubare mu kujya kusoma bizaba bishatse kuvuga ko uyu nguyu bingana na 0.4 bya pip, cyangwa ukaba ushobora kuba bavuga ngo ni pipette enye. Uyu nguyu ni umubare wa 4 inyuma y'akitso 1, 2, 3, 4, 5. Urabona ko uyu ni umubare wa 4 inyuma y'akitso. Umubare wa 4 inyuma y'akitso twabonye ko tuwita pip, no kuvuga hariya tuzaba dufite pip imwe. Hanyuma uyu mubare wa 3 ari wo 4 tuba twatangiye kugera mu binyacumi. Urumva ibi ngibi bizaba bingana na pip 40. Ni ukuvuga ni pip enye dukubye n'icumi, kuko turi mu binyacumi aribyo birangana na pip 40. Hanyuma uwa kabiri twamaze kugera mu binyejana, ni ukuvuga ni 3 dukubye ijana biraba bingana na pip 300. Hanyuma uyu mubare wa mbere tuba twatangiye kugera mu binyagihumbi, ubwo ni ukuvuga ni 7 turakuba ni 1000 byose bikangana na pips 7,000. Hano rero kuko ari umubare uri imbere y'akitso tuba twamaze kugera mu bihumbi 10. Ni ukuvuga uyu mubare uri hano uzaba ungana na pips 10,000. Ni uburyo dushobora tubara cyangwa dusoma pips zacu mu buryo bwa gihanga. Byumvikane neza ko mu gihe ibi ngibi byaba ari peya yacu irimo Japan yen, ni ukuvuga iyi ngiyi niyo yaba ari pipette yacu, kuko twabonye ko pipette yaba ari umubare wa 3 inyuma y'akitso. Ibiro byaba bingana na 0.4 bya pip, cyangwa bingana na pipette enye, bikaba byaba bingana na pip. Uyu nguyu byaba bingana na pips 30. Hanyuma hano bikaba bingana na pips 700. Hano bikaba bingana na pips 1000. Aha ni mu gihe twaba dufite peya irimo Japan yen. Mu gihe rero ku zindi peya zose tuzabibara nk'uko twari tumaze kubivuga hariya hambere. Reka rero dusoreze isomo ryacu ry'uyu munsi aha ngaha. Twizere ko ryumvikanye. Niba utaryumvise neza wowe ushobora gusubiramo kongera wakorera kuri iyi video, cyangwa ukajya kuri website yacu www.ultimatetraders.rw ukabasha kubona byinshi bijyanye n'icyitwa pip, kuko ni ikintu cy'ingenzi cyane nacyo tuzifashisha mu bucuruzi bwacu. Murakoze, ariko ntimwibagirwe gukora subscribe no gukora like ndetse na share kugira ngo muzabashe kumenya igihe tuzaba twasohoye irindi somo. Amahoro y'Imana abane namwe.